Waramutse, Toxi? Naramutse nyine, naramutse. Se nabampagaze hano wantorewe? Ese ko mbona ubyukanye umunabi, mwasinze jus y'igikakarubamba? Uragira ubyuke nkusekera se? Urabona ushimishije? Ahubwo ikigushimisha ni ukuba uwa nyuma. Kuba uwa nyuma se bihanwa n'amategeko? Yego, ndabyemera ko nta mategeko abihana, ariko bihanwa no kutazagira icyo wimarira mu buzima bwawe. Buriya nushaka unyegere mpungura ubwenge. Ejo bundi umushakashatsi wo muri Botswana yavumbuye yuko abantu bose b'abaherwe ku isi babaga ba nyuma mu ishuri. Buriya ngo na Elon Musk yarigiswa mu ishuri. Bivuze ngo nawe ubu wa nyuma ngo uzabe umukire? Yego. Koko ukaba umukire, ingurube yaba yarebye hejuru. Ubwo se kubera iki? Njye mba mbona ubukene bwarabaye uruhererekane, bikaba akarande mu muryango w'iwanyu. Mu muryango wanyu nta n'umwe yigeze agira ikintu cy'agaciro gihambaye, kuko umuntu wigeze gutunga ikintu cy'agaciro mu muryango wanyu ni mujomba wawe. Umujomba wawe niwe yatunze igare, turishima, turatangara ati: "Igare rikuye he?" Ariko natangajwe n'uko nyuma yaje gukurikirwa n'inzego z'umutekano rimushinja ko yaryibye. Ah, karyunguri, nubwo nanjye nihagaze akantu ko kuba uwa nyuma kari kuneza urubwa muri rubanda. Ibaze ndi kunyura ku bakobwa twigana nkabona barongoreranye: "Dore wa muhungu wabaye uwa nyuma." Nuko se? Ahantu biri kubera ari bibi ni mu rugo. Uziko n'ibyana tuvukana byamimbi akaririmbo ngo ndi uwa nyuma? Se mama rero, mama noneho we ni umugome bitabaho. Mama we ari kuntuma ikiyiko, nava kuzana ikiyiko ngo jya kuzana amazi, nava kuzana amazi ngo jya kuzana umunyu, nava kuzana umunyu ngo genda ngo urebe mu nzu umuntu uko manzi. None ari kuntesha umutwe. Niyo mpamvu nafashe umwanzuro ngiye kukubwira. Wo kureka ubujiji n'ubucucu bukuri mu mutwe? Oya, umwanzuro nafashe ni uwo kwiyahura. Uriyahuza iki? Isumi yapfanya n'ikibereya. Genda sha, bagira iyo bajya baragenda, abapfuye se urabaruta? Kandi Karyungu, ubu njye nakiyahura. Noneho wabimbwiye ugira ngo ngiye kugusaba imbabazi. Iyahure. Karyungu, niyahure? Yego. Karyungu, mbarira rimwe. Rimwe, kabiri, gatatu. Reka mbanze nishyuze 500 yanjye korode.